Sha wanshimishije byatari. Ni ukuri. Cyane. Fo byari neza. Umeze ute se? Neza sha. Ariko uracyafite ibitotsi byatari. Ndacyafite umunaniro. Ariko sha nawe ukuntu wari wasinziriye mu kanya. Ariko nyine byari fresh, bya danger sha, nishimye. So beautiful, so sweet. Urarenze. Nganshimira rero. Shimire. Ntabwo ncurangire basi ka karirimbo ukunda. Sibyo? Gusa noneho stress mba mfite zo mu kazi n'iki. Ni wowe uzimara. Ariko shimire, urabizi ndagukunda, sibyo? Kamucurangire basi ka karirimbo, sibyo? Urakibuka se? Oya. Ubuse uramfasha? Impano yo ntayo pe. Basi ibitotsi byashize? Ndumva nta kibazo, erega iyo utangiye kuririmba bihita bishira. Sure. Nanjye ndabikunda ni kuririmba. Ngagira rero. Naraye ndose inzozi nziza, naraye ndabuzwe mwana nkunda, n'urwererane rwizihiye amaso yambonekeye, arampumuriza umuto utoshye azira inenge, rurabo rwera soko kwitegera. Wishimye cyane. Ariko nanjye banshimishije, bamwe gushimisha, kandi you are so beautiful. Ndagukunda cyane chérie. Nanjye ndagukunda. Basi ntuzanshe inyuma. Se ubu ibyo bintu uzana buri gihe buri gihe. Sezeranya, sezeranya. Ntabwo nzaguca inyuma. Tuzabikora kubera ko. Oya, uranshimisha. Sure. Basi uranshimishije cyane baby. Ujya gucurangira kandi se? Yego. Cyangwa turekere aho ngaho? Oya kamwe. Kumva nagukumbuye. Oya kamwe. Stanista, basi wabaye iki? Nimero yawe kuyihamagara ntabwo bikunda. Nagerageje ariko byanze. N'ubiri gucamo ntabwo uyitaho, sinzi ikibazo ufite. Se basi uri amahoro, umeze neza aho uri, byagenze bite koko? Mukunzi, basi nkeneye kumenya uko umeze, nkeneye kumenya niba uri amahoro, nyine ku kazi ho ntabwo uriyo. Mana, ukanongere basi ngerageze rimwe numve ko basi wanyitaba. Nisa itaba basi nyitaba, ndakwinginze. Simfite ikintu na kimwe cyo gukora, simfite kumva ntuje muri njyewe, ntazi neza uko umerewe, aho uri, situwasiyo urimo, nta kintu na kimwe nzi. Kandi ndabizi ko nta kibazo mfitanye nawe ku buryo utakabaye uri kwanga kunyitaba. Use ko nari nzi ko mbonye umukunzi ngo nishime, noneho kuba turi kumwe tubana mu rugo byo byari ibindi bindi kuri njyewe, ariko ni nabwo bimbereye ikibazo. Ariko se niyo twaba tutabana ntabwo natuza ntazi uko umeze. Basi reka njye guteka, ushobora kuza ushonje ningira Imana basi ukangarukira. Urebye rero ngiye gucurangira akarimo ka nyuma, sibyo? Njya mu kazi, sibyo? Sha nanjye wa mugani ndahita njya mu kazi. Rego wanabinyibagije. Okay, basi reka mbikore, sibyo? Naguturaga inanga nziza, nagukundaga mu gitaramo kirya gihe cyanze gushira. Umutima ukunda iteka ndakwibuka, ahubwo itahe ryo n'ubusa. Umutima ugukunda iteka ndakwibuka, ahubwo itahe ryo n'ubusa. Sheri, kajya mu kazi rero, sibyo? Turaza basi gusubira ku mugoroba. Uranshimisha, uranshimisha mana yanjye. Akora nanjye ko mushimisha, sibyo? Kandi ndabikunda. Katwitegura ahubwo mana we, ndumva ntava aha pe. Babe. Babe. Nessa. Kanguka. Peti. Meze neza. Meze neza nyine, usana meze neza. Abirwa n'igitabimbwiye. Umva nyine. Umva. Ndi kukumva uvuga ariko. Ngwino ku meza njye namaze gutegura. Gake? Nasoje gutegura ngo turi. Genda urye njye ntabwo nshonje. Kuki? Genda urye ntabwo nshonje. Ese nabane ndi gutegura. Ko bararyama ariko. Shozi ko uri mu mikino wowe, ngwino tujye kurya. Ntawe kuko wampaye agahenge. Wanditse nkaryama. Ngwino turye wawe, sibyo? Nta biryo nshaka. Nzitese. Meze neza. Si nuko wambaye ibikamambiri nk'ibyo niba wambaye ni ibiki nka manager wese. Nze si bwo nyibyuka. Bwo nyibyuka ntago ndambara ngo njye mu kazi. Ukibyuka si ubwo ari gasaro byose ubyambaye ni ukumukimbiza. Nta nubwo nabasobanura ko aribwo mbyutse ngo mubyumve. Ayo sha warambonye. Wapi? Nese nibwo nyibyuka. Ntago nditegura. Ubwo nyize mu kazi. Mbivuze mwabyumva ra? Mvuze ngo nibwo nkibyuka ngo ntago nditegura mwabyumva. Ari njye bibwize ntago nabyumva. Cyakora wenda wowe usigaye ugerageza kunyumva. Nta nubwo nkumva ni ukugerageza. Mba mbyihingamo muri make. Uranyumva. Ariko njye nikundira no kwambara udukabutura. Yego ntago mfite amaguru meza yo kurata. Ako sinamabi yo kujugunya da. Ariko nta n'icyo atwaye. Nubwo ari dutoya ariko cyo turahagije. Nitwo twawe nyine. Ese kuki ukunda kwicarira hano? Aha nyine hatuma nduhuka, ndaza nkitekerezaho mu bibazo byanjye. Ariko uhorana ibibazo? Ntabwo biba ari byinshi ariko si wari umuntu utagira ibibazo. Ndabyumva. Ariko ubanza ugira ibibazo biruta iby'abandi pe. Ntabwo ari byinshi cyane, ahubwo nuko ngira ngo ngira ahantu hamwe ho kubitekerezaho. Okay. Ahubwo mva story. Uzi yuko buriya kari agashyano ngo ni Nessa. Uzi ko buriya nubwo akundana na boss afite n'undi mutipe waje hano kumureba. Mutipe waje kumureba mu bijyanye n'iki? Mutipe waje aha ngaha arambwira nyine ngo barakundana. Yaraje kuhamureba nyine yari yambwiye ngo yaramubwiye ngo abana na musaza we. Ngerageje kumwumvisha ko atabana na musaza we. Ese kumwumvisha ko atabana na musaza we wari ugamije iki? Ayo mubona nawe gukuri nyine. Sigaye nawe ugenda kuri boss. Mana ntago ngenda kuri boss, ahubwo twese nk'abakozi be twishimiye kubona boss nawe yishimye. Nakugize iki gituma urakwiba? Nkore no uragenda. Urumva bitegeye bigomba gusaba ko nduha kugira ngo muve iruhande. Yego. Nta nubwo ushaka kuvuga ikintu cyabaye. Basi nyumva sibyo. Nesa. Wandetse wagiye ukarya. Nta kuntu twavugana. Ntabwo bishoboka. Kugeza ryari? Okay. Ngaho sinzira basi sibyo. Ndasinzira nyine, ndasinzira uko bivuze. Nta kibazo, kanizere ko ipasi ejo mu gitondo uzaba umeze neza tukaganira. Okay? Ikimana yanjye. Basi ngaje. Ngagenda genda, nabyumvishe ijoro ryiza urota Imana. Genda urankunda, yego ndabizi. Genda. Thank you. Birambaza ubusa. Nta wundi muntu ubizi. Uwo musore nyine yaraje arambwira ngo akundana na Nesa, ngo bamaranye igihe. Nibyo nyine narumiwe cyo kora. Umusore yitwa ndetse uwo musore? Sha yambwiye amazina ye ariko ntago nyibuka pe. Ntago nyibuka. Ku buryo se ubwo bishatse kuvuga ko uriya mukobwa afite undi mukunzi hanze? Ko ari uwo nguwo twabonye se, wenda afite n'abandi. Nuwo nyine twabashije kubona, buriya afite n'abandi, uwabashije kwigaragaza. Ayo none urimo urakabye. Ubwo afite n'abandi. Ya ntabwo njye mbizi, ntawamenya. Nyine nanjye nabibonye gutyo, gusa umusore yari ababaye bawe. Avuga ko akundana na Nesa? Ngo bamaranye igihe pe. Nesa yaje kumushakira mu rwego, yabwiwe n'iki ko Nesa akorera hano? Ubwo yarabimubwiye, no se ngenzi by'amabanga y'abakunzi. Wenda cyangwa yamugenzi we nyine amenya ko akorera aha ngaha aza kumureba. Icyo gihe Nesa yari yasohokanye na boss. Uwo muhungu aza Nesa yari yajyanye na boss? Okay. Gusa bibaye ari byo, atari za drama zawe. Ni ukuri pe. Nese urumva ibyo nabihimba njyewe. Ubwo umunsi bazacakiranira hano. Njye naramubwiye rwose niba ushaka amahoro yo kwiruka ku mugore wa boss nyine njye urumva nari napinze uri uwo musore waje mwemeza buryo ki Nesa ari madamu boss. Gerageza no kubwira turi mabuja wanjye koko. Nuko nyine nanjye nabibonye gusa narumiwe pe. Mbega umukobwa. Ibaze noneho nyine ko ari uriya wenyine waje aha ngaha nihaza n'abandi. Noneho ukuntu ari akajiji kababwira n'aho gakora. Ubu muri aya masaha boss ni musaza we ku basore bose yirirwa abeshya. You're my everything, my guiding light. In your arms everything feels so right. Every breath I take, every step I move, I'm so in love with you. With every beat of my heart,